Nongeye kubaha ikaze muri gahunda yo gusoma Bibiliya. Imana ibahe umugisha muri hose, kandi Imana ishimwe ko ikomeje kuturinda twese, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima. Tugiye gusoma igitabo cya Yosuwa, tugiye kukirangiza tugeze ku gice cya 23. Aravuga ngo Yosuwa bihanangiriza kuzirukana amahanga asigaye. Hashize iminsi myinshi Uwiteka amaze kuruhura Abisirayeli mu ntambara z'ababisha babo bose bari babakikije, kandi Yosuwa yarashaje ageze mu zabukuru. Ahamagaza Abisirayeli bose n'abatware babo n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware b'ingabo, arababwira ati, ubu dore ndashaje ngeze mu zabukuru. Namwe mwabonye ibyo Uwiteka yagiriye ayo mahanga yose ku bwanyu, kuko Uwiteka Imana yanyu ari we wabarwaniye. None dore ayo mahanga asigaye muri iki gihugu, hamwe n'amahanga yose narimbuye, nayabahesheje ubufindo ngo abe gakondo y'imiryango yanyu, uhereye kuri Yorodani ukageza ku nyanja nini y'uburengerazuba. Kandi Uwiteka Imana yanyu izabakinagiza imbere yanyu, izabirukana buheriheri, muhereko muhindura igihugu cyabo nk'uko Uwiteka Imana yanyu yababwiye. Nuko mube intwari cyane, mubone kwitondera no gusohoza ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko ya Mose byose, kugira ngo mutazayateshuka muciye iburyo cyangwa ibumoso. Ntimukifatanye n'aya mahanga asigaye muri mwe, ntimukavuga amazina y'imana zabo, ntimukarahire imana zabo, ntimukazikorere, ntimukazipfukamire, ahubwo muzajye mwomatana n'Uwiteka Imana yanyu nk'uko mwakoze kugeza ubu. Muzi yuko Uwiteka yirukanye imbere yanyu amahanga manini akomeye, ariko mwebwe kugeza ubu ntawabahagaze imbere ngo abaneshe. Ahubwo umwe muri mwe azirukana abantu 1000, kuko Uwiteka Imana yanyu izabarwanira nk'uko yababwiye. Nuko mugire umwete cyane wo gukunda Uwiteka Imana yanyu, ariko nimusubira inyuma ho gato mukifatanya n'aya mahanga asigaye muri mwe, mugashingirana mukifatanya nabo bakifatanya namwe, mumenye mudashidikanya yuko Uwiteka Imana yanyu itazongera kwirukana ayo mahanga buheriheri, ahubwo bazababera umutego n'ikigoyi, bazabamerera nk'inkoni zitimbura mu mbavu n'amahwa ahanda mu maso, kugeza ubwo muzarimburwa mugashira muri iki gihugu cyiza Uwiteka Imana yanyu yabahaye. Dore ubu ngiye kugenda nk'uko abandi bose bagenda, kandi muzi neza mu mitima yanyu yose no mu bugingo bwanyu bwose yuko nta kintu na kimwe cyabuze mu byiza byose Uwiteka Imana yanyu yabasezeranyije. Byose byasohoyeho, nta kintu na kimwe muri ibyo cyabuze. Nuko ibyiza byose Uwiteka Imana yanyu yababwiye byasohoye, niko Uwiteka azabasohozaho ibyago byose, kugeza aho azabarimburira mugashira muri iki gihugu cyiza Uwiteka Imana yanyu yabahaye. Nimurenga isezerano ry'Uwiteka Imana yanyu yabasezeranyije, mukajya gukoresha izindi mana mukazipfukamira, uburakari bw'Uwiteka buzabakongera, murimburwe vuba, mushire muri iki gihugu cyiza yabahaye. Igice cya 24. Yosuwa atekerereza Abisirayeli ibyabaye, abihanangiriza gukorera Uwiteka wenyine. Yosuwa ateraniriza imiryango y'Abisirayeli yose i Shekemu, ahamagaza abatware b'Abisirayeli n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware b'ingabo, baza kwiyerekana imbere y'Imana. Maze Yosuwa abwira abantu bose ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuze iti, kera abasogokuruza babaga hakurya rwa ruzi, ndetse Tera se wa Aburahamu se wa Nahori bakoreraga izindi mana. Bukeye njyana sogokuruza wanyu Aburahamu mukura hakurya y'uruzi, munyuza mu gihugu cyose cy'i Kanani, ngwiza urubyaro rwe muha Isaka. Maze Isaka muha Yakobo na Esawu. Esawu muha umusozi wa Seyiri ngo atureyo, ariko Yakobo n'urubyaro rwe baramanuka bajya muri Egiputa. Bukeye ntuma Mose na Aroni, ntera abanyegiputa ibyago nk'uko nabibageneye byose. Hanyuma y'ibyo mbakurayo, nkura abasogokuruza muri Egiputa, mbageza ku nyanja. Abanyegiputa bamwe mu magare, abandi bagendera ku mafarashi, bakurikira abasogokuruza babageza ku nyanja itukura. Maze batakira Uwiteka, ashyira umwijima hagati yanyu n'Abanyegiputa. Uwiteka abateranyirizaho amazi y'inyanja arabarengera. Kandi amaso yanyu yabonye ibyo nakoze muri Egiputa,
maze mumara iminsi myinshi mu butayu. Mbajyana mu gihugu cy'Abamori bo hakurya ya Yorodani, barwana namwe. Ariko ndababagabiza muhindura igihugu cyabo, maze mbarimburira imbere yanyu. Bukeye Baraki mwene Sipori umwami w'i Mowabu arahaguruka arwanya Abisiraheli, niko gutumira Balamu mwene Beori ngo aze kubavuma. Ariko nanga kumvira Balamu, nicyo cyatumye abasabira umugisha, nuko mbakiza amaboko ya Baraki. Nyuma mwambuka Yorodani mugera i Yeriko, abaho barabarwanya, ndetse n'Abamori n'Abaferizi n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abagirugashi n'Abahivi n'Abayebusi, maze ndababagabiza bose. Kandi nohereza Amavubi ababanziriza ngo yirukane abami bombi b'Abamori imbere yanyu, ntibirukanwe n'inkota zanyu cyangwa imiheto yanyu. Maze mbaye igihugu kitabaruhije, n'imidugudu mutubatse muyituramo, n'inzabibu n'imyelayo mutateye nibyo murya none. Nuko noneho mwubahe Uwiteka mumukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana basogokuruza banyu bakoreraga hakurya rwa ruzi no muri Egiputa, mujye mukorera Uwiteka. Kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirizwa uwo muzakorera. Niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Abantu baramusubiza bati, kwimura Uwiteka ngo dukorere izindi mana biragatsindwa, kuko Uwiteka Imana yacu ariyo yadukuranye muri Egiputa n'abasogokuruza, ikatuvana mu nzu y'uburetwa, kandi igakora ibimenyetso bikomeye mu maso yacu, ikaturinda mu nzira yose no mu mahanga yose twanyuzemo. Imbere yacu Uwiteka yirukana abo muri ayo mahanga yose, hamwe n'Abamori bari batuye muri iki gihugu. Nicyo kizatuma dukorera Uwiteka, kuko ariyo mana yacu. Yosuwa abwira abantu ati, ku bwanyu ntimubasha gukorera Uwiteka, kuko ari Imana yera, ifuha, ntiyemere kubabarira ibicumuro byanyu n'ibyaha byanyu. Kandi nimwimura Uwiteka mugakorera imana z'abanyamahanga, azahindukira abagirire nabi abarimbure, nubwo yari yabagiriye neza. Nuko abantu babwira Yosuwa bati, oya, ahubwo tuzakorera Uwiteka. Yosuwa abwira abantu ati, nuko muri abagabo bo kwiyamiriza ibyo, yuko muhisemo Uwiteka kuba ari we muzakorera. Nabo bati, turi abagabo b'ibyo. Yosuwa ati, noneho ubwo ari ibyo, mukureho imana z'abanyamahanga ziri muri mwe, mukomereze imitima yanyu ku Uwiteka Imana ya Isiraheli. Abantu babwira Yosuwa bati, Uwiteka Imana yacu niyo tuzakorera, kandi tuzayumvira. Nuko uwo munsi Yosuwa asezerana n'abantu, abahera amateka n'amategeko i Shekemu. Umurongo wa 26 ku gice cya 24, Yosuwa ashinga ibuye ry'umuhamya. Nuko Yosuwa yandika ayo magambo mu gitabo cy'amategeko y'Imana, yenda ibuye rinini ayishinga munsi y'igiti cy'umwera cyegeranye n'ubuturo bwera bw'Uwiteka. Yosuwa abwira abantu bose ati, dore iri buye niryo muhamya uduhamiriza ibyo, kuko ryumvise amagambo Uwiteka yatubwiye yose, nicyo gituma ribaye umuhamya muri mwe, kugira ngo mutazihakana Imana yanyu. Nuko Yosuwa asezerera abantu ngo umuntu wese ajye muri gakondo ye. Nuko hanyuma y'ibyo Yosuwa mwene Nuni umugaragu w'Uwiteka ahera ko arapfa. Yari amaze imyaka 110. Bamuhamba mu rugabano rwa gakondo ye Itimunatisera, mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu, ikasikazi y'umusozi wa Gashi. Yosuwa akiriho, Abisirayeli bakoreraga Uwiteka, no mu gihe cyose cy'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa. Abo nibo bari bazi neza imirimo yose Uwiteka yakoreye Abisirayeli. Kandi Abisirayeli bari barazanye amagufwa ya Yosefu bayakuye muri Egiputa, nuko bayahamba i Shekemu, mu gikingi Yakobo yaguze na bene Hamori se wa Shekemu ibice by'ifeza 100. Ayo magufwa aguma muri gakondo ya bene Yosefu. Eleazari mwene Aroni arapfa nawe, bamuhamba ku gasozi Finehasi, umwana we yari yahawe mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu. Igitabo cya Yosuwa turakirangije, tugiye gutangira igitabo cy'abacamanza. Igice cya mbere ngo Abayuda n'Abasimeyoni banesha umwami w'Abanyakanani. Yosuwa amaze gupfa, Abisirayeli babaza Uwiteka bati, muri twe ninde uzabanza gutera Abanyakanani kubarwanya? Uwiteka aravuga ati, Abayuda nibo bazabanzayo, dore mbagabije icyo gihugu.
nuko abayuda babwira abasimeyoni bene wabo bati nimuze tujyane mu mugabane wacu turwane n'abanyakanani, natwe tuzabatabara mu wanyu mugabane. Nuko abasimeyoni bajyana nabo. Abayuda barazamuka, Uwiteka atanga abanyakanani n'abaferizi arababagabiza. Bicira i Bezeki ingabo zabo inzovu imwe, basanga Adoni Bezeki baramurwanya, banesha abanyakanani n'abaferizi. Ariko Adoni Bezeki arahunga, baramukurikira, baramufata, bamuca ibikumwe n'amano manini. Adoni Bezeki aravuga ati abami 70 baciwe ibikumwe n'amano manini, bajyaga batoragura ibyo kurya munsi y'ameza yanjye. Uko nabagize niko Uwiteka yanyituye. Nuko bamuzaniye Yerusalemu agwayo. Umurongo wa 8 ku gice cya mbere avuga ngo Kalebu ahindura ibihugu yahawe. Maze abayuda batera Yerusalemu, barahatsinda, baharimbuza inkota, batwika uwo mudugudu. Maze abayuda baramanuka batera abanyakanani bo mu gihugu cy'imisozi miremire n'ab'ikusi n'abo mu bibaya. Kandi barongera batera abanyakanani bari batuye i Heburoni. Kera i Heburoni hitwaga Ikiriataruba. Maze banesha Sheshayi na Ahimani na Tarumayi. Bavayo batera abari batuye i Debira. Kera i Debira hitwaga Ikiriyatiseferi. Ariko Kalebu aravuga ati uzatera i Kiriyatiseferi akahatsinda, nzamushyingira umukobwa wanjye Akisa. Bukeye Otiniyeli mwene Kenazi murumuna wa Kalebu arahatsinda, nuko ashyingirwa wa mukobwa. Maze uwo mukobwa yegera umugabo aramuhendahenda ngo asabe igikingi. Ava ku ndogobe ye. Kalebu aramubaza ati urashaka iki? Aramusubiza ati ubwo wampaye igikingi ikusi, nanone ungirira ubuntu umena amasoko y'amazi. Nuko Kalebu amuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Umurongo wa 16 ku gice cya mbere avuga ngo Abisirayeli bakomeza kwirukana ababisha. Nuko abana ba wa Mukeni sebukwe wa Mose bazamukana na bene Yuda bavuye mu mudugudu w'imikindo, bajya mu butayu bw'Ibuyuda buri ikusi ya Arada, baturanayo n'abaho. Bukeye abayuda bajyana n'abasimeyoni bene wabo, banesha abanyakanani b'abaturage b'Isefati, baraharimbura rwose. Kandi uwo mudugudu witwaga Horuma. Maze abayuda batsindigaza bageza ku rugabano rwaho na Ashikeloni n'urugabano rwaho na Ekuroni n'urugabano rwaho. Uwiteka ari kumwe n'abayuda, birukana bene igihugu cy'imisozi miremire, ariko ntibabasha kwirukana abo mu bibaya kuko bari bafite amagare y'ibyuma. Kalebu bamuha i Heburoni nk'uko Mose yari yaravuze, yirukanamo bene Anaki uko ari 3. Ariko ababenyamini bo ntibirukanye abayebusi b'abaturage b'i Yerusalemu, nuko abayebusi baturana n'ababenyamini Yerusalemu na bugingo n'ubu. Ab'umuryango wa Yosefu nabo barazamuka ngo batere i Beteli. Uwiteka yari kumwe nabo. Babanza gutuma abatasi Beteli. Kera uwo mudugudu witwaga Luzi. Abo batasi babonye umuntu wavaga muri uwo mudugudu, baramwinginga bati twereke irembo ry'uyu mudugudu tuzakugirira neza. Uwo mugabo abereka irembo ry'umudugudu. Nuko abayosefu barimbuza abo muri uwo mudugudu inkota, ariko wa mugabo n'abo muryango n'abo mu rugo rwe bose barabareka. Uwo mugabo ahera ko ajya mu gihugu cy'Abaheti, yubaka umudugudu awita Luzi, ari ryo zina ryawo na bugingo n'ubu. Abamanase bo ntibirukanye abaturage b'i Betisheyani nabo mu midugudu yaho, cyangwa abitanaki n'imidugudu yaho, cyangwa abidori n'imidugudu yaho, cyangwa aba Ibureyamu n'imidugudu yaho, cyangwa abimegido n'imidugudu yaho. Nuko abo banyakanani bakunda kuguma muri icyo gihugu. Abisirayeli bamaze gukomera, bakoresha abanyakanani amakoro, ntibabirukana rwose. Abefurayimu nabo ntibirukanye abanyakanani batuye i Gezeri, ahubwo abanyakanani baturanaga nabo i Gezeri. Abazeburuni nabo ntibirukanye abaturage b'i Kitironi cyangwa abaturage b'i Naharari, ariko abo banyakanani baturanaga nabo bagakoreshwa amakoro. Abasheri nabo ntibirukanye abaturage bo kuri Ako, cyangwa ab'i Sidoni, cyangwa abo kuri Ahuraba, cyangwa abo kuri Akizibu, cyangwa ab'i Heriba, cyangwa abo kuri Afika, cyangwa ab'i Rehobu. Ahubwo abasheri baturana n'abanyakanani bene icyo gihugu ntibabirukana.
abanafutali nabo ntibirukanye abaturage b'i betishemeshi cyangwa ab'i betanati, ahubwo baturana n'abanyakanani bene icyo gihugu. Ariko abaturage b'i betishemeshi n'i betanani bakoreshwa amakoro. Abamori baherereza abadani mu gihugu cy'imisozi miremire, ntibabakundira kumanuka mu kibaya. Kandi abamori bashakaga gutura ku musozi wa heresi muri ayaroni n'i sharubimu, ariko bene yosefu babarushije amaboko babakoresha amakoro. Nuko urugabano rw'abamori rwaheraga ahaterera hajya muri akurabimu ku rutare rukagera mu mpinga. Igice cya kabiri, marayika w'Uwiteka ahanira abantu i Bokimu. Hanyuma marayika w'Uwiteka ava i Gilugali ajya i Bokimu, arababwira ati, nabavanye muri Egiputa mbazana mu gihugu nasezeranyije basogokuruza, nkababwira nti, ntabwo nzaca ku isezerano nabasezeranyije. Namwe ntimugasezerane na bene icyo gihugu, ahubwo muzasenye ibicaniro byabo. Ariko ntimwanyumviye. Niki cyatumye mukora mutyo? Nanjye nicyo gituma mvuga nti, sinzabirukana imbere yanyu, ahubwo bazababera nk'amahwa ahanda mu mbavu, kandi imana zabo zizababera umutego. Marayika w'Uwiteka amaze kubwira Abisirayeli bose ayo magambo, abantu batera hejuru n'amajwi arenga bararira. Aho hantu bahita i Bokimu, batambirirayo Uwiteka ibitambo. Igice cya 6 ku murongo wa 2, gupfa kwabo mu gihe cya Yosuwa. Nuko Yosuwa arangije gusezerera Abisirayeli, baragenda umuntu wese ajya muri gakondo ye kuyihindura. Yosuwa akiriho, Abisirayeli bakoreraga Uwiteka, no mu gihe cyose cy'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa. Abo nibo bari bazi neza imirimo yose Uwiteka yakoreye Abisirayeli. Nuko Yosuwa mwene Nuni umugaragu w'Uwiteka apfa amaze imyaka 110, bamuhamba mu rugabano rwa gakondo ye i Timunati-Heresi mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu, mu ruhande rw'ikasikazi rw'umusozi witwa Gashi. Hanyuma ab'icyo gihe bose nabo barapfa, basanga basekuruza. Abo bakurikirwa n'ab'ikindi gihe bakura batazi Imana, haba no kumenya imirimo yakoreraga Abisirayeli. Umurongo wa 11 ku gice cya 2 ngo Abisirayeli batandukana n'Imana irabahana. Nuko Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka, bakorera Bali, bimura Uwiteka Imana y'abasekuruza bakuye mu gihugu cya Egiputa, bakurikira izindi mana z'abanyamahanga babakikije, bakazipfukamira barakaza Uwiteka. Nuko bimura Uwiteka, bakorera Bali na Ashitarodi. Maze umujinya w'Uwiteka ukongera Abisirayeli, abagabiza abanyazi kubanyaga, kandi abahana mu babisha babo babakikije, bituma batakibasha guhagarara imbere y'ababisha babo. Aho bajyaga hose Uwiteka yabatezaga ibyago nk'uko yababwiye, akabarahira, bariheba cyane. Maze Uwiteka ahagurutsa abacamanza, babakiza amaboko y'ababanyagaga, ariko banga kumvira abacamanza babo, ahubwo bararikira izindi mana, bakazipfukamira, bakayoba vuba. Bavuye mu ngeso za basekuruza bagendanaga, bumvira amategeko y'Uwiteka, ariko bo ntibagenjeje batyo. Ariko uko Uwiteka yabahaga abacamanza, yagumanaga n'umucamanza wese, akabakiza amaboko y'ababisha babo mu gihe cy'uwo mucamanza cyose. Kuko Uwiteka iyo yumvaga iminiho yabo bayitewe n'ababarenganya babahata, yabagiriraga impuhwe. Ariko kandi iyo umucamanza yamaraga gupfa, basubiraga inyuma bakarusha abasekuruza kwiyonona, bagakurikira izindi mana, bakazikorera, bakazipfukamira. Ntabwo baroreraga imirimo yabo mibi, ahubwo bakinangira imitima. Nuko umujinya w'Uwiteka ukongera Abisirayeli, akavuga ati, ubu bwoko bwishe isezerano ryanjye nasezeranye n'abasekuruza, bwanga kunyumvira. Nanjye sinzongera kwirukana imbere yabo irindi shyanga ryose mu yasigaye Yosuwa amaze gupfa, kugira ngo Abisirayeli bageragereshe ayo mahanga, ndebe ko bakomeza kugendera mu nzira z'Uwiteka nk'uko abasekuruza bazigenderagamo, cyangwa ko bakwanga. Nicyo cyatumye Uwiteka asigaza ayo mahanga, ntayirukane vuba kandi ntayagabize Yosuwa. Igice cya 3, Abisirayeli batangira kwiyanduza mu yandi mahanga. Ayo mahanga ni Uwiteka yari yarekeye kugira ngo ayageragereshe Abisirayeli, cyane cyane abatamenye intambara
zose z'i Kanani kugira ngo ab'ibihe by'Abisirayeli byose bamenyerezwe intambara, kuko muri bo harimo abari batazi uburyo bwazo. Muri ayo mahanga harimo abatware b'intebe 5 b'Abafilisitiya n'Abanyakanani bose, n'Abasidoni n'Abahivi n'abo ku musozi wa Lebanoni, uhereye ku musozi Bari-Herumoni ukageza mu irasukiro ry'i Hamati. Ariko barekuye kugira ngo bagerageze Abisiraheli kumenya ko bakwemera kwitondera amategeko Uwiteka yategekesheje basekuruza ururimi rwa Mose. Nuko Abisiraheli baturana n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi, barashyingirana kandi bakorera imana zabo. Umurongo wa 7 ku gice cya 3 haraga ngo umucamanza Otiniyeli abakiza Abamesopotamiya. Nuko Abisiraheli bakora ibyangwa n'Uwiteka, bibagirwa Uwiteka Imana yabo, bakorera Bali na Asherodi. Nicyo cyatumye umujinya w'Uwiteka ukongera Abisiraheli, abahana mu maboko ya Kushaniri Shatayimu umwami w'i Mesopotamiya. Abisirayeli bakorera Kushaniri Shatayimu uburetwa imyaka 8. Abisirayeli bahera ko batakambira Uwiteka. Uwiteka bahagurukiriza umuvunyi witwa Otiniyeli mwene Kenazi murumuna wa Kalebu ari wabakijije, kandi umwuka w'Uwiteka amuzaho aba umucamanza w'Abisiraheli. Arahaguruka aratabara, Uwiteka amugabiza Kushaniri Shatayimu umwami w'i Mesopotamiya, aramunesha. Nuko igihugu cyabo gihabwa ihumure imyaka 40, maze Otiniyeli mwene Kenazi arapfa. Umurongo wa 12 ku gice cya 3 Ehudi abakiza amaboko y'Abamowabu. Abisirayeli bongera gukora ibyangwa n'Uwiteka. Uwiteka aha Eguroni umwami w'i Mowabu amaboko yo kurwanya Abisirayeli, ko bari bakoze ibyangwa n'Uwiteka. Bitabariza Abamori n'Abameleki, batera Abisirayeli barabanesha, bahindura umudugudu w'imikindo. Nuko Abisirayeli bakorera Eguroni umwami w'i Mowabu uburetwa imyaka 18. Hanyuma Abisirayeli batakambira Uwiteka, abahagurukiriza umuvunyi Ehudi mwene Gera w'Umubenyamini utwarira imoso. Bukeye Abisirayeli bamuha indabukiramo ngo ajye kurabukira Eguroni umwami w'i Mowabu. Maze Ehudi yicurishiriza inkota y'amugi 2 ireshya n'umukono umwe, ayambara ku itako ry'iburyo, ayirenzaho imyambaro ye. Agezeyo aha Eguroni umwami w'i Mowabu izo ndabukirano. Eguroni yari umuntu w'igihonjoke. Nuko amaze gutanga indabukirano asezerera abazizanye. Ariko we ageze mu nganzo z'i Gilugali arakimirana. Ageze ibwami abwira umwami ati, Nyagasani ngufitiye ubutumwa nakubwira twiherereye. Nawe ati, nimuceceke. Abari kumwe nawe bariheza. Nuko Ehudi aramwegera aho yari yicaye wenyine mu nzu irimo amafu. Ehudi aravuga ati, ngufitiye ubutumwa bw'Imana. Nuko Eguroni ahaguruka ku ntebe ye. Ehudi arambura ukuboko kw'ibumoso, akura inkota ku itako ry'iburyo, ayimutsikura ku nda. Ikirindi kinjirana nayo, ibinure birayirengera, ntiyayikuramo, isohokera mu mugongo. Maze Ehudi arasohoka. Ageze ku nkomanizo aramukingirana, akingisha inzugi z'iyo nzu urufunguzo. Amaze gusohoka, abagaragu b'umwami baraza, basanga inzugi z'izo nzu zikinze, barabazanya bati, mbese aho ntiyagiye kunama mu nzu irimo amafu? Bageze ubwo bakozwe n'isoni adakinguye, bararambirwa. Nuko benda urufunguzo barakingura, basanga umwami wabo arambaraye hasi ari intumbi. Ariko bagitegereje, Ehudi arahunga, anyura muri za nganzo arabakira, ajya i Seyira. Ageze mu gihugu cy'imisozi miremure ya Efurayimu, avuza ikondera. Abisirayeli bamanukana nawe, bava mu misozi yabo abarangaje imbere. Arababwira ati, nimunkurikire, kuko Uwiteka abagabisha ababisha banyu b'i Mowabu. Nuko bamanukana nawe, bakinga ibyambu bya Yorodani hateganye n'i Mowabu, ntibakundira umuntu wese kwambuka.
muri iryo rwana bica abantu inzovu imwe b'abamowabu, abakomeye bose b'intwari nta muntu n'umwe warokotse. Nuko uwo munsi abamowabu baneshwa n'abisiraheli, igihugu gihabwa ihumure imyaka 80. Ehudi akurikirwa na Shamugari mwene Anati, yica abafilisitiya 600, abicisha igihosho, nawe akiza abisiraheli. Igice cya 4. Debora na Baraki batera Sisera umugaba wa Yabini. Nuko Ehudi amaze gupfa, abisiraheli bongera gukora ibyangwa n'Uwiteka. Nicyo cyatumye Uwiteka batanga mu maboko ya Yabini umwami w'i Kanani watwaraga i Hasori, kandi umugaba w'ingabo ze yari Sisera, yari atuye i Harosheti aho abanyamahanga benshi bari batuye. Abisiraheli batakambira Uwiteka kuko Yabini yari afite amagare y'ibyuma 900. Nuko amara imyaka 20 agirira Abisiraheli nabi cyane. Icyo gihe umucamanza w'Abisiraheli yari Debora umuhanuzikazi muka Lapidoti. Yari atuye munsi y'igiti cy'umukindo wa Debora hagati y'Irama n'i Beteli mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu. Abisiraheli bose bajyaga bamusanga ngo abacire imanza. Nuko atumira Baraki mwene Abinowamu i Kedeshi y'i Nafutali, aramubwira ati, Uwiteka Imana y'Abisiraheli yagutegetse ngo genda ukoranyirize i Tabora abantu inzovu imwe, abo mu Banafutali n'abo mu Bazebuluni. Nanjye nzagushangisha Sisera umugaba w'ingabo za Yabini ku mugezi Kishoni, n'amagare ye n'ingabo ze zamukugabiza. Baraki aramusubiza ati, nuko nitujyana nzagenda, ariko nutagenda nanjye sinzagenda. Aramusubiza ati, nukuri tuzajyana, ariko rero nta cyubahiro uzabona muri iryo tabaro uzatabara, kuko Uwiteka agiye gutanga Sisera ngo aneshwe n'umugore. Debora aherako ahagurukana na Baraki bajya i Kedeshi. Bukeye Baraki akoranyiriza Abazebuluni n'Abanafutali i Kedeshi, bateranya abantu inzovu imwe bajyana nawe, na Debora nawe barajyana. Ariko Heberi w'Umukeni yari yitandukanije n'Abakeni, nibo bene Hobabu sebukwe wa Mose. Yari ashinze ihema rye munsi y'igiti cy'umwera Isananimu hateganye n'i Kedeshi. Nuko Sisera amenya ko Baraki mwene Abinowamu azamutse agiye ku musozi w'i Tabora, maze Sisera ateranya amagare ye yose y'ibyuma 900 n'ingabo zose zari kumwe nawe, bava i Harosheti abanyamahanga bajya ku mugezi Kishoni. Debora abwira Baraki ati, haguruka, kuko uyu munsi ari wo Uwiteka kugabisheho Sisera, mbese Uwiteka si wo kugiye imbere. Nuko Baraki aramanuka n'ingabo ze uko ari inzovu imwe, bava ku musozi w'i Tabora abarangaje imbere. Uwiteka atatanyiriza imbere ya Baraki Sisera n'amagare yose n'ingabo ze zose, abaneshesha inkota. Sisera ahubuka mu igare rye, arahunga agenza ibirenge. Baraki aherako akurikira ayo magare n'ingabo ze, abageza i Harosheti h'abanyamahanga. Ingabo za Sisera zose zishirira ku nkota, ntiharokoka umuntu n'umwe. Ariko Sisera arahunga agenza ibirenge, agera ku ihema rya Yayeli muka Heberi w'Umukeni, kuko Yabini umwami w'i Hasori n'umuryango we Heberi Umukeni bari bafitanye amahoro. Yayeli arasohoka asanganira Sisera, aramubwira ati, gana hano mutware, winjire iwanjye ntutinye. Nuko arahindukira yinjira mu ihema rye, amworosa uburingiti. Sisera aramubwira ati, ndakwinginze mpa utuzi two kunywa, kuko nguyu umwuma. Yayeli apfundira icyansi cy'amata arayamuhereza, aranywa maze aramworosa. Sisera aramubwira ati, wihagararire mu muryango w'ihema, nihagira umuntu uza akubaza ati, mbese hari umuntu ugeze aha, umusubize uti, reka da. Yayeli muka Heberi yenda urubambo rw'ihema n'inyundo, azayomboka amukubita urubambo muri nyiramivumbi rutunguka hasi, kuko yari mu irororo ryinshi arushye cyane, nuko araca. Ariko Baraki yaragikurikiranye Sisera. Yayeli arasohoka aramusanganira, aramubwira ati, ngwino nkwereke uwo ushaka. Binjirana iwe, asanga Sisera agaramye yapfuye, urubambo rukimuraramyemo. Uwo munsi Uwiteka acogoza Yabini umwami w'i Kanani imbere y'Abisiraheli. Nuko Abisiraheli bariyongeranya, bagira amaboko, banesha Yabini umwami w'i Kanani kugeza ubwo bamurimbuye rwose.
Igice cya gatanu, indirimbo ya Debora. Uwo munsi Debora na Baraki mwene Abinowamu bararirimba bati, abagabo barangaje imbere y'Abisiraheli, kandi abantu bitanze babikunze, nimubishimire Uwiteka. Nimwumve mwabami mwe, mutege amatwi namwe batware, ngiye kuririmbira Uwiteka. Ndaririmba ishimwe ry'Uwiteka Imana ya Isiraheli. Uwiteka ubwo wavaga i Seyiri ugaturuka mu gihugu cya Edomu, isi yahinze umushitsi, ijuru rirareta n'ibicu bitonyanga amazi. Imisozi itengagukira imbere y'Uwiteka, na Sinayi nayo imbere y'Uwiteka Imana ya Isiraheli. Mu gihe cya Shamugari mwene Anati no mu gihe cya Yayeli ibihogere byarimo ubusa, abagenzi bagendaga basesera mu tuyira tw'uruboko. Abatware b'Abisiraheli bari baracitse intege, kugeza ubwo jyewe Debora nahagurutse, mpaguruka ndi umubyeyi w'Abisiraheli. Bishakira imana nshya, intambara zihera ko zugariza amarembo yabo. Nta ngabo habe n'icumu byari bikiboneka. Mu ngabo inzovu enye z'Abisiraheli, umutima wanjye wishimire abatware b'Abisiraheli, wishimire n'abantu bitanze babikunze, nimuhimbaze Uwiteka. Mwabahetswe n'indogobe z'imyeru mwe, namwe abicariye ibisuna byiza cyane, namwe abagenzi uko mugenda mu nzira nimuririmbe. Kure y'induru z'abarasana aho bavoma amazi, abariho bazajya bavugira ibyo gukiranuka by'Uwiteka n'ibyo gukiranuka ko ku ngoma ye muri Isiraheli. Nuko abantu b'Uwiteka bamanukana amahoro mu marembo. Kanguka kanguka Debora, kanguka himba indirimbo. Haguruka Baraki mwene Abinowamu, ujyane abanyagano abari bakujyanye uri imbohe. Abasigaye mu banyacyubahiro n'abo muri rubanda baramanuka. Uwiteka amanurwa no kuntabara abakomeye. Abefurayimu bari bashinze imizi muri Amaleki, baraza bakurikirwa n'ingabo z'Ababenyamini hagati muri bo. Mu Bamakiri habonekamo abagaba, kandi mu Bazebuluni havamo abajyana inkoni y'umutware w'ingabo. Abatware b'intebe ba Isakari bari kumwe na Debora. Abandi ba Isakari bakurikira Baraki, birukira mu gikombe bamusibaniraho. Ku migezi ya Rubeni bahagira inama zikomeye. Icyakwicaje mu mikumbi y'intama, gupfa kumva imyirongi y'abungeri n'iki? Ku migezi ya Rubeni niho biburanyirije cyane. Ni Abanyagaleyadi bigumiye hakurya ya Yorodani. Niki cyatumye Abadani basigara mu mato? Abasheri nabo bicariye mu mwaro, bigumira mu bigobe by'inyanja. Abazebuluni ni abantu bahaze amagara yabo, ntibatinye gupfa. N'Abanafutali nuko bitanze mu rugamba rubahanamiye. Abami baraza bararwana, abami b'i Kanani barwanira i Tanaki ku migezi y'Imegido, ariko nta kintu cy'ubwunguko babonye, ijuru riratabara. Inyenyeri mu ngendo zazo zirwana na Sisera. Umugezi Kishoni urabatembana rwose. Wa mugezi wa kera witwa Kishoni, wa bugingo bwanjye we, wasiribanze abakomeye. Nuko amafarashi atabaguza yambuka, asimbukana imbaraga ahama. Nimuvume Merozi, niko marayika w'Uwiteka yavuze. Muvume abaturage baho cyane, kuko batatabaye Uwiteka, ntibatabaranye n'Uwiteka kurwanya abakomeye. Yayeli ahabwa umugisha kurusha abandi bagore. Yayeli niwe muka Heberi w'Umukeni, kuruta abandi bagore baba mu mahema. Yamusabye amazi amuha amata, amuzanira ikivuguto mu njome ya gipfura. Arambura ukuboko asingira urubambo, arambura n'ukw'iburyo asingira inyundo y'abakozi. Arukubita Sisera arushimangira mu mutwe, rutobora muri nyiramivumbi. Aripfunya yikubita hasi agaramye, nuko amugwa ku birenge, aho yaguye niho yapfiriye. Nyina wa Sisera ahanga amaso mu idirishya arira, ati niki cyatumye igare rye ritinda kuza? Inziga z'amagare ye zitindishijwe n'iki? Abanyabwenge bo mu bajabe b'icyubahiro baramusubiza nk'uko nawe yibwiraga bati, ahari babonye iminyago niyo bakigabana. Umugabo wese aragabana umukobwa cyangwa abakobwa babiri. Sisera aragabana umunyago w'imyenda y'amabara, imyenda y'amabara idarajwe amabara impande zombi yo kwambika mu ijosi. Uwiteka, ababisha bawe barakarimbuka batyo, ariko abagukunda babe nk'izuba rirashe ritangaje.
nuko igihugu gihabwa ihumure imyaka 40. Tugiye kurekera hano. Imana ibahe umugisha naho ubutaha.